rimwe na rimwe nageraga aho nkanabihisha kubera ko abantu bose bacaga intege nta kindi buri wese yambwira ngo ujye kubana n'umuntu w'umusazi watoraguye amashashi mu muhanda azongera gusiga ntabwo usige byongere bijagura sipiro mu muhanda sare buri wese no mu muryango niko bambwiraga nta n'abantu na bake bakubwiraga ati mubane nta kibazo azaba muzima abantu bose bagucaga intege nta muntu wajyaga yambwira ko bizaba bizima buri gihe bahoraga tuwo muntu wageza nkatoragura amashashi akambara marinyeri mu muhanda kuko ngiye nagendaga mbyumva ariko ngo ubundi wowe uba muzima ngo cyangwa nawe urashaka gusara ngo biriya bisazi bimurimo ngo burya umunsi umwe nawe azabigushyira ngo mwese ngo musare ngo mujye ku gasozi ngo burya ngo buretse ngo umunsi umwe ngo njye kuguha amezi atatu ngo nyuma y'amezi atatu ngo uzaba umaze kubona ikimenyetso nubwo ntariko uburyo imana yaduhuje yari ifite iki impamvu ntacyoho kitari muki mu mugambi w'imana ndavuga ati none rero wowe niba utegereje ko uzabona ko nanjye nsara nk'uko nawe yasaze wowe bitegereza ariko uyu munsi wanone tujya duhura ariko ntiyambonye ari nk'ahari agira atyo akagenda ntashaka kunyegera rero hari aho umugabo wavuze ko kugira ngo umwemerere ngo washimye ukuri kwe we kugira ngo mukundane hari abandi basore bari babanje kukubeshya gusa mvuga nta kibazo gusa natashye muri uwo munsi ndavuga ndagenda mu rugo njye kuvuga ngo njye gusabana n'umuntu w'umusazi watoraguye amashashi mu muhanda agakora ibita abapfu byose ariko umutima nkumva harimo ikintu cyo gukomera nabanje kubihisha ndabihisha nanga kubivuga igihe kiragera ndavuga ntibigomba kuba ngombwa ko mbivuga kuko n'ubundi niyo maherezo ndabivuga igihe rero cyarageze imana ibaduhuje ariko nari nk'abandi nararusa inzozi ngo mbona mbana n'umukobwa w'inzobe ariko ngo hagati yanjye nawe hari mu rusika ngo ariko ngiye mbona arimo kwasa inkwi ngo ndimo kuzibaragura nzasa nzishyira ku ruhande ariko ngo we ari urukika urusika rumukingirije ariko numva ijwi rimbwira ngo uriya niwe mugore muzabana rero nkayangendera kuri icyo ariko mbona ryari yerekwa ntaramubona ubwo nize guhura nawe ahubwo nanjye kurambagiza mbona nawe ni inzobe imana inzanira za iyerekwa rya kera irarinzanira bavuga ati wa muntu nakubwiragwa wabonaga mu iyerekwa ari inyuma y'urusika ngo wamubonye reka mbaze umugore wawe mukimara kubana n'umugabo wamwatubwiye ko mumaranye imyaka ine n'amezi icyenda ugende ku byo abantu bakubwiye baguca intege ni iki wari witeze mu bihe bya mbere mukimara kubana twarabanye ariko mu bihe bya mbere nakomezaga kugira ubwoba ariko nahoraga mfite ubwoba nko mu mezi atatu ya mbere si kukubeshya pe nabanje kugira ubwoba nkajya niba turyamye nkatangira kugisa nk'umukomanga ngo numve ko ameze neza cyangwa se hari ikindi cyahindutse ni Vision TV mukomeje gukurikira reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza murazi ko tugenda dukora inkuru zitandukanye kandi tugenda twakira ibitekerezo by'abantu batubwira ko inkuru tugenda dutegura hari aho zigenda zibubaka kandi turababwira ko akari ko kazi twiyemeje ko kubashakira inkuru nziza zikomeza kubaka imitima ya benshi cyangwa se sosiyete rero murazi ko mu nkuru tugenda dutegura tunategura inkuru zo kubaka imiryango niyo mpamvu mubona uyu munsi kuri kamera za Vision TV turi kumwe na couple nziza tugiye kuba turimo tuganira murabibona rero tubibutsa kugira ngo amakuru acu ajye ahita abageraho mukande subscribe mumanuke hepfo kanuka kazogera mukandeho kugira ngo mujye muhita ko mubona amakuru rero ishusho nziza nk'iyingiyi bitugeraho tuba twafashijwe n'umukameramani witwa Tewo ntabwo mumubona ariko nawe akora akazi katoroshye cyane njye nitwa Ismail Kayishema reka mpereze abatumirwa bacu umwanya kugira ngo batangire batwibwira hanyuma tukomeze tuganire nka couple nzi neza ko ari byinshi turi buze kusa kubungukiraho reka mpere hano kunyegereye atangire atwibwira
nitwa Mukeshimana Esther, nturuka mu karere ka Gasabo, umurenge wa Rusororo, akagari ka Kabuga ya mbere, umudugudu w'Amahoro. Ego, reka tukomeze no kumugaba nawe twibwire. Nitwa Mugisha David, umudugudu ni wo yababwiye n'akagari ni uko n'umurenge cyangwa ntabwo nakwirirwa mbisubiramo. Mani ba umugisha. Twishimiye cyane kubabona. Amen, natwe turabishimiye. Ndabona umudamu wawe yitonze, birasanzwe ibi bintu. Birasanzwe, akunda kuvuga make cyane cyane ariko aranavuga nta kibazo. Aravuga rwose nta kibazo. Naye nagize ngo araseka ntavuga ariko byose menya abikora, ndabona mwenyura neza rwose. Arabikora. Murumva rero ko turi kumwe na couple ya David na Esther. Esther turabishimiye. Natwe turabishimiye. Ndimo mvuga ngo uritonda cyane, ibintu birasanzwe cyane kamera. Cyane ko mvuga ngo nditonda cyane ntabwo mbibona. Niko nibisanzwe. Hari abandi bajya bakubwira ko witonda cyane. Bose biterwa ntahantu. Umugore wawe uritonda, aritonda cyane. Aritonda cyane, akunda kuvuga make, avuga mbese ibintu by'ingenzi biraho. Vraiment ufite umugore mwiza. Imana nibikora byose. Mutangiye kubana aciye igihe kingana iki? Ndumva niwubizi cyane, njye ndabikura ngo ni kera ahubwo. Mubaze arakubwira kuko badabura kunakurikirana. Ajya buriya tumaraze imyaka ingahe? Ne n'amezi icyenda. Imyaka ine n'amezi icyenda. Ntabwo mwatubwiye mufite abana? Ntabwo turabagira. Murategereje? Ntacyo nabazaboneka. David, twegeze kuba dufite ubuhamya bwawe mu minsi yashize. Buriya buhamya umugore arabuzi? Arabuzi. So naga kubera ko twashakanye ndi umusore arambona, nanjye ndamubona, ariko namubwiyeho tumwanyajeho gato harabwumva nk'abantu bafiyasanya. Ariko nanone kandi tukajya tugera mu rusengero akumva uburyo ntanga ubuhamya ahantu henshi hatandukanye mu rusengero, kenshi tukuna kuba turi kumwe akumva uburyo ntanga ubuhamya. Umva rero ko arabuzi mu byo gutanga ubuhamya. Yumva mvuvuga. Umutware wawe yaratubwiye ko mwashakanye ubizi, kugira bikubwire mwamumaranye igihe kingana iki mukundanye? Twari dukundanye igihe kingana n'imyaka ibiri. Imyaka ibiri yose muri muri fiyansaye? Cyane. Noneho usa nk'utubwira uburyo ugiye gushakana na Davide. Ntekereza ko nk'umuntu wari waranyuze muri kiriya kibazo, reka tukivuge nere gukomeza ngitsinda. Kuko ubushize yaduhaye ubuhamya avuga ko yabaye umusazi mu muhanda, yarabikubwiye no mu masoko n'ahandi hose yagendaga atoragura ibintu byinshi bibi cyane uzi akabirya. David, wambaye ubusa? Nambaye n'ubusa. Nambaye ubusa mariniere ubwo n'ubundi ya mini n'ubundi nk'aba wambaye ubusa. Rero ushakanye n'umuntu ufite ayo mateka, icyo gihe warukijijwe wabyakiriye ute? Gusa byabanje kungora akajya numva amatwi hirya no hino ati uriya musazi azongera abijagure aza guta mu nzu agende, ariko Imana yarahabaye ngenda mbasha kubyihanganira. Ariko rimwe na rimwe nageragaho nkanabihisha n'abantu kubera ko abantu bose bacaga intege nta kindi. Ntawangiraga inama akambwira ati mubane nta kibazo. Buri wese yambwira ngo ujye kubana n'umuntu w'umusazi watoraguye amashashi mu muhanda azongera gusiga ntabwo usige byongere bijagura subira mu muhanda sare. Buri wese no mu muryango niko bambwiraga. Ariko njyewe nkakomeza kumva ijwi rikomeza kumbwira ati byinyereka ko yari we mutware wanjye. Icyo kintu cyatumye nkomeza gushikama, nkomeza kumva ko tubanye nta kibazo. Nta n'abantu na bake bakubwiraga ati
mubane nta kibazo azaba muzima abantu bose bagucaga intege nta muntu wajyaga yambwira ko bizaba bizima buri gihe bahora ati wo muntu wageza nkatoragura amashashi akambara marinyeri mu muhanda kuko ngiye nagendaga mbyumva twakundaga no kujyana ahantu gusenga cyane mugenda numva ubuhamya bweho mu materaniro ahantu hose banje kujya kubwiriza icya mbere mbere yuko akubwiriza amaza kuguha ubuhamya bwe kugira ngo nawe niba hari icyo kugira ngo ubanze wumve ko hari icyo Imana hari aho ishobora gukura umuntu naho ishobora kumushyira urumva nkagenda mbyumva ariko hirya mu majwi yo hanze akagenda yo anyereka ko tirekereka ati nta muntu ujya usara ngo birangire byanga byakunda amaherezo arongera agasara ati na nyuma y'imyaka itatu ati ubwo urumva wishimiye kuzajya mu rugo ukamara imyaka ibiri ukamara imyaka itatu ukabona arasaza akongera akagutemuza nibyo wishimiye ariko nkagenda mbyumva kuko byagezeho no kuri finali muri uko kwezi mu kwezi kwa nyuma twabanye nagezeho nanjye bwanjye nzacitse intege ariko ushaka kumuhakanira ariko utima ugakomeza kunkomanga ugakomeza kunkomanga ariko nsenze Imana ikanyereka ko ari we mugabo wanjye ko nsenze Imana ikanyereka ko ari we mugabo wanjye amatwi hanze ndayihorera birangira nyine Imana ibikoze mbona turabana uravuga ati igisasu reka nkizirikeho kizanturikane cyane none se ko ari ijwi ryakomeza buri kintu cya mbere ikintu n'ubusenga ukabona Imana irakomeza kubwira ijwi ikongereka ari gusubiramo uzatinye ijisho ry'Imana kandi uzatinye n'ijwi ry'Imana kuko burya Imana ntabwo igira ite ntabwo ipfa kuvugira ubusa ivuga kubera impamvu reka David nawe uratinyutse koko uragiye uraterese ubwo uyu mukobwa wabaye umusazi so njyewe kubera ko ngenda umuhanuzi ubundi kandi ndanerekwa nari naranditse ngiye nararambagije bihagije narabenzwe bihagije ndangije rero mbishyi ntereye ndavuga mana ndagusabye ngo igihe gikwiriye uzankorere ibikwiye kuko njye nk'umuntu waciye habi wamerewe nabi iwankijije ibisazo ngira neza ariko gira icyure mu gikomeza ndangije nandika urwandiko ndubika ahantu nandika ndavuga manda ashaka umugore mwiza nzajya ncisha ahantu bakavuga ati turi rwose afite umudamu mwiza ubundi nawe akanda kumva ubuhamya bwanjye akumva ntabwo umuteye ipfumwe akumva rwose nta kibazo ndandika mbese papa ndangije ndarubika nkajya nsenga Imana igihe gikwiriye uzabikore igihe gikwiriye uzabikore nuko nakomeza nsenga ikiriyo cyarageze Imana ibaduhuje ariko nari nk'abane nararusa inzozi ngo mbona mbana n'umukobwa w'inzobe ariko ngo hagati yanjye nawe hari mu rusika ngo ariko ngiye mbona arimo kwasa inkwi ngo ndimo kuzibaragura nzasa nzishyira ku ruhande ariko ngo we arurushika rumukingirije ariko numva ijwi rimbwira ngo uraniwe mugore muzabana rero nkaya ngendera kuri icyo ariko mbona ryari yerekwa ntaramubona ubwo nize guhura nawe ubwo nangiye kurambagiza mbona nawe n'inzobe Imana inzanira za yerekwa rya kera irari nzanira bati wa muntu nakubwiragwa wabonaga mu yerekwa ari inyuma y'irusika ngo wamubonye ngendera rero muri iyo teme numva ntabwo bafite nangira gutereta urumva rero Imana igende mugenderera mu mayinzozi n'injoro n'umutima nama buriya nabura kubwira ariko nubwo baguca intege nubwo bakunaniza buriya niwe mutware wawe ngirango yabyivugiye ati numvaga nshaka kubivamo akomeza ndambagiza ariko nkashaka kubivamo n'abantu bakanca intege yazongera sare yazongera imigono ngiye barambwira ati aho kabaye ntawe ukajya kahava azongera yayuka yongera yirukanka noneho bakanaca intege ariko urabona ari umugore wakwemera umuntu wakwemera yabasate noneho nanjye nari mfite amatsiko yo kuzareba umuntu tuzabana ariko ndashima Imana dore naramubonye nuko nkwarana muri aya matsiko hanyuma rero ndanyije ndavuga ati njyewe kuko Imana yari yarambwiye ati umuntu wese muzajya muhura uze umanze umubwire ubuhamya bwawe ejo atazabyumva hanze bikamuhindura ahubwo ujye umanze ubyivugire aho kugira ngo abyumve hanze ahubwo wowe ujye wicara mu gihe cyo kumutereta aricyo kintu manza kumubwira kugira ngo urebe ibyo byake noneho hari benshi nayo bwiye ari benshi nayo bwiye narambagije uwa mbere ndabimubwira
acike abyemera kanya gato arongye acika intege bisoza birangiye girango narambagirira bakoga magira muri barindwe bose banarindo bikagiramo hagari hagati bigahagarara bakane undi nkatere tundi kandi none nkajya hakomeye ntabwo najya gahoroshye abantu bibutaro abantu bavanga bikorera butaro mbese basuzuguritse barahunga ukabara ati reka mfate umbonye wose kanje najya nakomanga bipango niho nakomanga kuko nziko mipango babitse abana batuje kandi bafite uburere bigishijwe bazi umuco niho nayo nakomangaga nzi imbaraga zagusunikiraga mu gukomanga ibipango icyo gihe nawe wari ufite akantu reka narufotora na fotografi urumva fotografi ni ngirwa mbonga na pare mu mujyi mu mugina hari hose baranze ni fotografi niyo pare ni rwanga ngenda kandi nabwo nakoreshaga yashika nyarwo muri yese ya film nubwo twa naje kugiraho nkabona indi pare ni nariko najya mu film ko teramye yagiye itaraza nkumva ndi yanimira ngo nta kibazo kuko abafotografi urabizi kuba bambaye neza kabisa nago babyoroshye abayihagazeho na nkumva rero ko hano hose nakomanga nta kibazo nkumva napfumwe mfite ngamva ati ndabikora basi bifayaringa ariko nabikoze none ikini none cyatumaga yintera gukomanga igipango ngira ngo niko mbajije kwizera nkumva ndizera ko icyo mvizaho kishobora kwimana kugira gute kunshyigikira niyo mbaraga zanira gukomanga ibipango tubwire noneho kugira ubunane na Esther nawe wari ugiye gufotora cyangwa wari ugiye wamusanze mu gipango gufotora ne narabiretse ubuntu byagenze wo twamenyaniye mu rusengero ataranabatizwa ahubwo yatarabatizwa nanjye mureba nkumva umutima wanjye urimo uragenda mukurura none nanyije kugenda mukurura nkumva mbese ari umuntu muzabana ari uku nimba ari navuga ngo ni ibiki umva ari ukuntu hari ibintu bihuye bisa nka sumako wajya umureba ukumva akamva ahantu hose bashaka kumureba none ndanyije nza kumwegera ndambwira se warabatijwe ati ntabwo nari nabatizwa ndambwira rero buriya ahantu usengera ahantu yasengeraga ahasengeraga mukuru we akunda kujya nk'umukobwa nyine nk'umushyitsi kuko yari umuroma yari umunyagaturika ariko kumva nyine umuryango w'abanyagaturika urumva nawe kujya yagenda akurikiye mukuru we gusa agiye kwisengera hanyuma rero nanjye najyaga njyewe ngiye kubwiriza nivugiriza n'ingoma rimwe na rimwe baba babatije nanjye nkazana pareye nk'abafotora nuko rero nagiye mubona gutyo mu rusengero nuko twamenyanye hanyuma ntangira kumutwaza gake ntangira ndamwisha rero wowe ugomba kubatizwa kuko ngiye ndi umunyamavuta kandi umuvugabutumwa nta muvugabutumwa ubana n'umuntu batara batijwe aranyumvira nambwira ati nashaka kurambagiza nka gufiyasa tukazabana ukambera umugore nanjye nkakubera umugabo rero twaricaye tujya ahantu atari ko ibyo ndashaka kubyumva neza nambwira ndagukeneye ndagushaka rero duhurira ahantu turicara mu kabare reka mvuge mu kabare nta kibazo tugomba gufata rero mubwira ubuhamya bwanjye neza kugira ngo twafashe umwanya guhera saa cyenda kugera saa kumi n'ebyiri tuganira tuganira rero yumvise ubuhamya bwanjye agira mose aranarira arambwira ati rero ikintu nk'ukundi nkunze umuntu umbwije ukuri arambwira ati nkunze umuntu umbwize ukuri atampisha atabiciye ku ruhande ati abandi basore nagiye murano bagiye bancaca bancurika bambeshya ariko ikitumye nkwemera ni ukumbwije ukuri numva nanjye ndishimye rero namuhaye ubuhamya agira munsi yararira fata umuswa ndamuhanagura kuko ati pole humura nuko imana yabikoze ariko yaranyije undi muzima nuko ndavuga ko nubwo mbivuze ngira ngo ari bumbenga ndavuga rero ugenda ubitekerezeho nubona kabisa ibyo nkubwiye ubumva nta kibazo ubwo uzambwira dukomeze iyi nzira y'ubuteretano no kuya ngenda nzi ko nabirangize nabishenye nditaye kane gatatu muhamwe baranyitabye hano harimo akantu urashaka kuba ataracitse intege naho ngo nawe yaragiye arasenga nk'uko yababwiye yaragiye arasenga akumva yumva imana bimubwira avuga ati ariko ngenzi abiceceka akomeza kubiceceka wenda yabimubwiye akamuca intege nuko imana mbona igihe kirageze iraduhuje nubwo ntari mpari ndi kwimajina icyo gihe urimo umuhanagura na muswari harimo arira nyine ukamuhanagura nubwo mwari mutarabana ariko menya byari bimeze neza Esther gusa
numvaga nta kibazo gusa natashye muri uwo munsi ndavuga ndagenda mu rugo njye kuvuga ngo njye gusabana n'umuntu w'umusazi watoraguye amashashi mu muhanda akakora ibita abapfu byose ariko umutima nkumva harimo ikintu cyo gukomera nabanje kubihisha ndabihisha nanga kubivuga igihe kiragera ndavuga ntibigomba kuba ngombwa ko mbivuga kuko n'ubundi niyo maherezo ndabivuga mu rugo habyakiriye ntabwo byari byoroshye cyane cyane nk'uko mukuru wanjye twarasenganaga umugabo we yari mwarimu w'itorero waho n'uwo mukuru wanjye yari umuririmbyi muri korari kandi bari bamuziza kuhabwiriza cyane narabimubwiye navuga ati naho ugeze ati ubwo urumva wabaye umukobwa mubi mu bandi bakobwa bose ku buryo bamaze kwiheba ku buryo ujya kwemera umusaza wabaye ituje ko imyaka ufite ari mike ntabwo urasaza cyane ku buryo wakwemera umuntu w'umusaza uzabona undi kandi uri na mwiza nanjye ndaceceka ariko sinavuga ndamwihorera ku mutima ndakomeza buri gihe akajya ahora anyibutsa ambaza ngo bimeze bite ahubwo ati nyine biraho si urumva neza muzabana ahubwo ni wowe buretse uzareba nuko namujya kuko ntumvaga ntimba mubwiye n'ubundi n'ahandi nuko nce intege rero hari aho umugabo wavuze ko kugira ngo umwemerere ngo washimye ukuri kwe we kugira ngo mukundane hari abandi basore bari babanje kukubeshya nesko urabyumva nyaka nari mfite numva ko bitabura abasore ntabwo bari kubura ariko nyine byarazaga tugakundana kera igihe nkabona twatandukanye nkabona ibintu bambwira nkabona nta venire tugatandukana hakaza undi tugakundana nawe nkabona birarangiye gutyo ntabwo navuga ngo ni umwe ni babiri nuko hagiye baza nkumva muri make yararambagizwaga bikafayaringa nanjye uko narambagizaga bikanga naho kumbi iramutegura kuzahura nanjye nuko byagendaga wenda baramuteretaga bakaza gutyo nkarimo kubivuga akabona biracikanye ni nk'aho Imana yavuga ati buretse hari uwo mutegerereje ntange rero nkatereta bikanga vuga ati ariko urajya he bihuriramo neza daba birabaye ngo waramubonaga ukumva neza neza kuri ya sa nyine turi kubona ari inzobe ukumva neza urumuri rugutashye mu mutima niko wavuze neza cyane ngo ndishimye nkavuga ati Mana we uzabifashe rwose iyerekwa risohore nkahora nsenga Mana iyerekwa rizasohore ishengesho ryanjye ariko Mana bizasohore nanze agasuzura ko guhora bambwira ngo nta mugore wanyemera ntaki reka nuko nakomeza nirukana uwo mudayimoni wo gusuzugura reka bari agasuzugura umuntu we wese ngo ni umusazi siko nta bantu batemera ko umuntu akira umuntu wambwira ati nakize ati warakize neza abantu benshi banyamo bati warakize ati reka nimbakize ati ubwo byihishe ahantu ati umunsi umwe bizaturumbukayo bigusimbukane tubonye n'ubundi wambara ubusa ati buriye unakoze n'ibyaha ugakora ibyaha bikomeye ati nta ka kose waba ukoze wahita usaruka rwara noneho rero njyewe nkahora nirinze niba mburetse n'urushishi nkaba ntarukandagira kugira ngo bitagaruka kuko bambwiraga ati uzongera usare tubibeshye ugakora icyaha gato wahita wongera ugasara ubwo rero nkirinda kuba nakiranirwa nkahora mu rusengero nkakunda tujye ukunda kuba mu rusengero kandi wirinde gukiranirwa ube mu rusengero ukunde kuba mu rusengero Imana izagira igufasha ntabwo uzongera ariko nukora ibyaha ugasayisha ugakora ibyaha nk'abandi basore bahana hanze bose uzongera usare bagabo rero banterwa ubwoba abahanuzi abavuga butumwa ugasanga baranterwa ubwoba none nanjye ngendera muri uwo mwuka nkomeza kubera mu nzu y'Imana murakoze akenshi hari ubwo abantu batemera ko umuntu yakize ibisazi nk'uko babivugaga n'undi kugira abantu bemere ko wakize ibisazi byabaye ryari nk'ibikorwa barakoze abantu bakavuga ati kabisi uyu muntu noneho David ntabwo agisaza urabona Xavier Solution Church yari kumushumba mwiza niwe wansengeye hari abantu benshi batandukanye abantu baza gusenga noneho ngimba mu rusengero
uro yuba mu rusengero kwezi kumwe amezi abiri atatu ubugenda uhindura bakora n'imyenda none barakwambika mu n'imbere kera banayambika imyenda nkayivanamo ariko none babona imyenda namba sinyivanamo mbona babona ntangiye koga nkakaraba ntangira kuba mu buzima bw'abantu cyangwa nabahaye ubuhamya mu kice cya mbere babura kuri Imana yanyije ibisazi rero uko abantu bagenda bakubona uhindura Imana iguhindurira ikugira neza bagira bati ko kubirashobora kuba yarakize none nasaviye kubwa ati uyu muhungu yarakize ni muzima Imana izamugira neza za buhanuzi wahanurira amahanga rero abantu bakagenda batinyuka nuko Imana yagiye ifasha nicyo kigaragara ko bahise babona ko nakize bahatanye kunjyana mu bipangu byabo batangira kugereka imiryango yabo bakambwira ati muturebe ati muri umuntu wakize ibisazi nuko agenda babona ko ndi muzima abantu bagenda banyiyumvamo nuko Reka mbaze umugore wawe mu kimara kubana n'umugabo wa mwatubwiye ko mumaranye imyaka 4 n'amezi 9 ugende ku byo abantu bakubwiye baguca intege niki wari witeze mu bihe bya mbere mu kimara kubana nye twarabanye ariko mu bihe bya mbere nakomezaga kugira ubwoba noneho ariko nkakomezwa no gusenga ko byagira gasakinda z'ijoro kasenga tukujya tubyuka tukasenga usibye ko ntawo byagiye n'ubitira cyabikora ariko nahora gafite ubwoba nko mu mezi atatu ya mbere sikukubeshya pe namanje kugira ubwoba nkajya niba turyamye nkatangira kugisa nk'umukomangwa numve ko ameze neza cyangwa se hari ikindi cyahindutse Imana yagiye imbaraga bigenda binshiramo mbona n'umuntu nk'abandi nta kibazo kajya tujyana no gusenga akagenda abwiriza avuga ubutumwa ahantu hose nkabona n'umuntu nk'abandi nibyo bintu by'ibisazi nta na kitoya ndimubona mape nta kantu na gato mbona ngo uvuge ntwenda bijya bijagura akanya gato ukongera mbona ari umuntu nk'abandi none se muri ba bantu babacaga intege nta bantu bajyaga baza bakanaguhamaga kandikira mesaje akakwa se ntabwo arasara harimo umugabo umwe wigeze kuntereta ariko nawe yari umuvugabutumwa baranaririmbanaga ntoye ngoye arangije arambwira ariko ngo ubundi wowe uba muzima ngo cyangwa nawe urashaka gusara ngo biriya bisaza ibimurimo ngo burya umunsi umwe nawe azabigushyira ngo mwese ngo musare ngo mujye ku gasozi ngo burya ngo buretse ngo umunsi umwe ngo njye kuguha amezi atatu ngo nyuma y'amezi atatu ngo uzaba umaze kubona ikimenyetso nubwo ntariko uburyo Imana yaduhuje yari ifite iki impamvu ntacyoho kitari muki mu mugambi w'Imana ndavuga ati none rero wowe niba utegereje ko uzabona ko nanjye nsara nk'uko nawe yasaze wowe bitegereza ariko uyu munsi wa none tujya duhura ariko ntiyambonye ari nk'ahari agira atyo akagenda ntashaka kunyegera kubera ko we yari yamuteze amezi atatu ngo nanjye nzasara ngo azabinyanduza namara kubinyanduza nanjye nsare twese dusare tujye mu gasozi ngo ntabwo uzi ko biriya bintu ngo ari byo avana mu miryango y'iwabo ngo buretse ngo nawe bazabigushyiramo rero David nka Esther yarakwemeye hari abakobwa bagera muri 7 niba nibuka neza bakubenze ni nk'iki ugeranyije mu gihe mumaze imyaka 4 n'amezi 9 uri kumwe n'umufasha wawe Esther niki undi mukobwa wese cyangwa se undi mugore wese ashobora kwigira kuri Esther no kwihangana kuko afite Imana so kuba ngo wenda yasanze koko mfite ibibazo ngo nubwo ngo rihangana ni umuntu icyo mukundira ni umuntu umanza kumva agatinda gusubiza imbuje ukamubwire inkuru imubabaza imugo ishaka umusenyi nkubajyaga baza kumbwira ati azaguta mu nzu agende uzisigaremo wenyine ubumva uzabuta mwaye noneho akabimbwira agatabimbwira akaza akanganiriza akambwira ati usuka umuntu wambwiye gukibira amagambo aya n'aya atari kumbaga nacitse intege ariko iyo nkubonye mpita nsubizwamo intege uniko yatambwira ati iyo nkubonye nkabikuganira numva mbohotse nkumva mbaye muzima nkumva ibya cyakiniga cyafashe n'amagambo bambwiye nkumva kimvuyeho naho ndambwira ati rero wowe impano y'Imana ikurimo niyo izagira umusaruro mwinshi nuwo aho kugira ngo biherane muri wowe ujye ubimbwira kubimbwira kwawe uzajya ubohoka hanyuma rero icyo mukundira cyane nuko yumva
agatinda gusubiza ikindi cya kabiri akamanza akangisha inama akanganiriza akamwita mu rwango y'umucyana ngo cyangwa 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 nanye nkamukasoringa nkamuhumuriza nkamwita ati humura amagambo y'abantu ntaga zabuze imana gukora abantu baravuga ndetse isizari ndihinduka bakivuga kandi bazaje bavuga ntago bizemera nago bizemera nago bizemera ariko byemere nkanashyira mu izina rya Yesu bizemera ibyo biguca intege bikunaniza humura ubundi se twagiye kubona bari nkamuhumuriza mwati ati humura ahubwo mwari mwa akazi akambwira ati ubundi wazamuvuye ukigendera na urabona wowe undi mugabo na bakabimbwira ati usaka umuntu wambwiye ati nzakuriga nongeye nisubira iwacu nongeye nshakira undi nyuma yawe nzabona undi ambwira ati humura ase namaze wumva birimo aterekare ati nabantu babanje intege ati bakamije bakamwe ngo ugiye gusa ariko nabireye nkabona wapi noneho nanjye kwerakomeza kuyimbwira nkajya nibombereka nibomboreka mbese ugasanga nigeze nka marayika mu nzu ahantu hose nkaba hari ukuntu wenda bajya bavuga ngo izo bana ntabwo zibura gukumanya amahembe ariko nkagerageza nayo mahembe ngataboneka ayo makosa yose ataboneka kugira ngo batavuga ati ye wenda atabona aterekoze nk'iki kintu umuntu akoze uyu muntu akoze bashaka ko ari bya mwuka mubi bisaza mbese mbaho nibomberetse ariko umunsi umwe kugira ngo Imana imbohore neza nagize iyerekwa mbona ngo ndi mu kazitiro kamahwa ariko ngo umuntu arafashe ukuboko ankuyemo muri ako kazitiro arambwira ngo ndakubohoye si uko ngiye kugira ubwo bukundi ni njye wakuremeye numva ndabohotse kuri icyo gihe Imana imbwiye ngo ndakuremeye nuko nabohotse ubu ndegemye nyawo nta kibazo ndavuga nkumva ntabwo bafite nkumva nta kibazo ufite nkatanga inshingano zo mu rugo nk'umugabo kandi ufite ibitekerezo bizima reka tubaze estatu na satira umusozo urumva ko hari ibintu byinshi wagiye uhura nabyo ariko mu gihe mumaranye na David ushobora kuba hari izindi ntambara mushobora kuba mwarahuye nazo cyane ko muri mu bantu bategereje urubyaro kandi nabwo akenshi nzi neza ko hari iki n'ikintu akenshi gisenya imiryango myinshi hagakubitiraho intambara zo mu miryango yabo bamubwira ati umugore se cyangwa se akabaza bo mu muryango nyakugera ati umugabo si niwe byaturutseho ko byagenda kose ariko twemera ko byose bituruka ku Mana ni nk'iki undi mugabo wari wese yakigira kuri David nk'umugabo wawe ikintu yamwigiraho cya mbere ni ukwihangana ikindi cya kabiri yamwigira urebye ni umuntu ubanza gushyira mu gaciro ibintu byose agiye gukora byageze igihe kimwe bakajya bamubwira ngo atari kubona ati ubundi buriya ari wowe wari n'uramugora wawe ninde utabyara bakakomeza bamubwira ngo buriya wazagiye ukagerageza hanze ukareba ko wabona umwana si byo ariko ni umuntu wihanganye mu by'ukuri si ukuvuga ngo ndikumutaka cyangwa ibiki ariko ni umuntu wihanganye sinavuga ngo naba ari wa mugabo ujya hanze ngo agiye kugerageza cyangwa kuko ngiye burya nubwo nari umukatolika ariko burya nanjye ngira gusenga ntabwo ari wa muntu ushobora kumva ngo ari mu hehe yagiye mu bubari yagiye mu bagone kugira ngo wenda arebe iki igihe gishize urabona ko ari kinini nyakanimenyesha kuba yari kujya ahandi kushakisha y'umwana ni ibintu byari byoroshye ariko yarashikamye murumva abagabo babyihanganira ni bakeya ubundi mwaka umwe bagenda hanze bakajya gushakisha nabo bakugira ngo barebe byibura verifi yarebe ko ari we ufite ikibazo cyangwa ari umugore ariko ibyo ndabimutangira ubuhamya ijana ku ijana ko ntabyo yakoze turacyategereje iyi yamukijije biriya twizeye ko izaduhana umwana mwihangane kandi mutegereze icyo tuzi cyo byose bituruka ku Uwiteka kandi mukomere ndumva rero mugabo we n'umuvugabutumwa avuze ko ari n'umuhanuzi ndabona afite na Bibiliya tugezeho ijambo rimuri ku mutima cyangwa se yateguriye abantu uri
imana igira neza uri imana itabara uri imana igira icyemeka gikomeza uhere none ukageza iteka ryose ndasengera afrika afrika ndayisenye umwuka w'uburaya umwuka w'ubugumba nirukana izo mbaraga umwuka wo gusenya umwuka wa divorce nirukana uyu mwuka mu izina rya Kristo Yesu ahubwo ndatura icyubahiro cy'imana n'imbaraga z'imana n'umucyo witangaza ngugire ku bantu afrika yose ndetse n'amahanga atandukanye amerika na asia hose ubuzima bw'umana nibwo mbatureho mu izina rya Kristo Yesu amena amena imana ibahumugisha murakoze.